ndavuga ikanyumva ndaririmba ikanyumva yo nijinererana oya oya nijinererana oya ihorana nanjye nijinererana yo nijinererana oya oya nijinererana oya ihorana nanjye nijinererana navugiye mu bibazo maziranyu mu burwayi irangiza ibitamba ku mutima no kuririmba ineza yawe Yesu hari byinshi njye nibuka nababariwe wabikoze ku bw'urukundo Yesu wanjye ndababarirwa ndababarirwa ibyaha byanjye birababarirwa yo nijinererana ariko ubu uyu mujyi baragenda ryarira i Babiloni nyihereza ingangiriyemo igire ngo mayina akamenyeho dore hashize n'igihe kinini abona na be wanjye ahakweka mbanze muhamagare inda basi mpamva ko numve n'umuwo mureda n'akajwi ke ko mba ngakumbwe Hello. Babe. Bite. Okay. Amakuru, babe. Yeah. Babe, miss myinshi kabisa nayo ukumbuye cyane. Babe. Wenda bas koko kinyongoje kugwamaga ndumva bitumye numva nifuza kugubona pe. No kuri pe aho ushatse wambwira ukuntu twabi. Ukuntu gahunda wenda uburyo umeze mu rugo mbwire ko wabona time ukabona uburyo waza kunsura. Ego. Basi nyine mbwira nk'agasaba ushobora kubonekeraho tu. Baby naba napfuye kabisa umva basi ubonye urukumbuzi rwo mfite tu wumve ko yuko ndaye na iyo minota ajya kujya nashize kabisa okay yeah, well, baby I love you urakoze cyane kabisa sawa none Ageze kwa mane tukaje kwirebera wa mu system man. Kasi gungurisha na turajabura uburona zirarangira mu. Ah ya mane dore nazi janye njenge nyine mane. Nigererana. Nigererana. Ihorana nanjye. Nigererana. Yo nigererana. Oya oya. Nigererana. Horana nanjye nijinererana navugiye mu bibazo maziranyu mu burwayi irangiza ibitamba ku mutima no kuririmba ineza yawe Yesu wanjye hari byinshi njye nibuka nababariwe wabikoze ku bw'urukundo Yesu wanjye
Kuko ngiye kujya akazi nagusiga mu rugo si byose igihe ni kinini mana si byose sinagwaye gihanga muri urugo sikisanzura waramfashije rwose ariko ntago biracamo neza kandi urabizi umuntu twiganye rigo ugiye namfasha twigana twariganye si byose igihe ni kimwe cyo kujya ngo wereke ko kenshi furanda bizi byanze ukubitwe mana n'udakubitwe n'ubuzima uri hano hanze ntago uzaye si uzi ko nawe ufite amajobo sinagufashaga kwerura byo wari ufite amajobo warakoze si byose rero nawe Chishene nyine ntabwo nagusiga mu rugo sinakwizaye na gato. Rumanyuva. Se kwa rwa wari wampaye iminsi itatu rwose wambara ukamfasha nkareba ko byibuze nanjye. Iminsi itatu. Ntana mu mwanya ngere iminsi itatu. Tse mwana bakobwe kumuri kugenda mukiryamira yo bimeze bite? Nabangutse tukakora akazi tukata. Mukire tukiresha mugira tugira batari bahagira. Asubiye tumashe gutuye. Sinakubiye ko ari ingungu eshanu niyo mpamvu mugenda mukaryama. Ega twakire imana. Gapakira kuri sitade wamuke. Undara yazana ryane wese wamukiye hako ibyo ubu nago bigitinda amafaranga sigaza kuri telefone gira vuba vuba akazi urebe ko amafaranga uri tuyabona message ya Jisoni mwebwe mukorane courage ubu ndari ndari None se mva nkubwira kwambwiraga nimo kwaza ufite diro kuza kunywera agapati urabikora se ndabikorega amafaranga yabonetse bagiye kuyanyohereza mu kanya agafone se karimo umuriro ahubwo agafone kanya ndakeye ku muntu ushobora kuburimo aha yumva ko mvugo tujye gukora kiruza si byo se ubu ngo tuvugana ujye kureba wenda ushaka kujya kujya ku mwagenti amafaranga y'amasuku yakohereza si byo se nurangiye gutwitsa job zanjye rero sambari ukamfasha kwiriwa uya mani amaye iminsi itatu ni ukuri ntahantu mfite wo kujya kumva mubwire si byo se ibintu nahindutse kubanza kutuvugana si byo urahaguruka ugende ariko nk'umuntu w'inshuti yanjye nyizera wanansiga hano mu nzu ariko urahaguruka ugende mva mani watuma bino bisatsi nk'ibyo baranabipfura amaso ya mani si byo se si byo twubanye se sinakwitaho ishumi yanjye se none sinakwita ujye wumva mwana niba narabuze ayo kwiyogoshesha nawe ukamfatanya n'iminsi nawe ku mafaranga agiye kohereza amahano uze kugira uze kujya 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 telefone yanjye kuri ubu ndi kumwe dore ngiyo ahubwo ni amahirwe baga iri hano hafi akira baga yawe ucishe wari wanayishyize mu ntoki akira amana akira nsakuriza kandi ukomeye kambanze ntambare pasi gira vuba ufite amasegonda atanu ubu tuvugane amasegonda atanu aciye gira vuba nsohera vuba n'igineyererana ihorana nanjye kongerayo
Uzakuza kandi kare tumwe dukore ka gapari. Sibyo se? Arizi. Eh, sawa sawa gera. Davuga ikanyuva ndaririmba ikanyuva yonijinererana oya oya nijinererana oya ihora nanjye kuko amana we uyise koko tuzayibaho Isi ni muzunga birababaje birababaje ako mana tugiye gutaha ariko tu Fugiye mu bibaso Mazirayi Omutwa kandi ko naherutse urindwanye ukora ibintu byo kurwana byaje kugenda bite abyihoreye narebye biriya bintu nsanga nakamaro nta kintu ndi kubikuramo se kubitamo kutareka mendura ubuzima mendura n'indi mubereho ni ukuvuga utungubu nyine urabona n'aka kazi ndimo nyine si ukuvuga ko kagayitse shana ko ndakishimiye pe kandi karangaburi Hey!
ariko si mana yanjye kuko ubu buzima ko mbona bundambi nshuti yanjye magari iranyirukanye baba ubwo se nderekeze ariko ndabona muri uyu mujyi kubamo bisaba amanyanga menshi cyane nese njye gusambana ko ariko kazi kambeshaho byibuze bitangoye sinundi ko mbona nta n'ikintu mfite none se njye gupfubura bari abakecuru njya numva biriya bavuga none naba ari ndi gushyira ubuzima bwanjye mu kaga ndajya kwiba se basi ndacuruza urumogi se cyangwa njye nambura abantu mbice batere nanjye mbanige mu nzira kibazo bamfashe banyica ye baba we mana yanjye ndi kubona ibintu binshanze pe sinzi aho ndi bwerekere gusa ningeze icyo gukora ntago nkiri umwana ngomba guhaguruka cyitwa akazi kose yaba gucuruza abantu yaba kwica yaba gupfubura njye ngiye kubikora ngiye kubikora kuko mbayeho nabi uyu niwo mwanzuro mfashe ni ukuri kandi ndakomeje ngiye kubaho birenze uko nari mbayeho njye nigere ngire kuri telefone nako ngomba kumwereka ko nta bintu by'imikino mfite ko ntaje gukina ngomba kumwereka ko ndi sinamupenze ko nta mikino nanjye gerera kina nanjye bagomba gukina ibyo mbategetse bakina ubusimbi bacuruza abakobwa batunda amadafari umunsi wose ukarangira ibyo ntabwo bindeba so niri zirambe sire zizanaho ibintu by'imikino Yeah.
Ahora voy a la luz.
muhagarare mwese mbabwire iki mureke ngire nkoraga sport arano mba mwahariranaga muhite mukishyura wenda akakwishyura none turebe iri fashize inkweto wenda bizi ntabwo wakishyura ndemeze uvune ko utaza kubimbira oya ntabwo niba kwimbira ntabwo akubuka oya nayi ntabwo ari iki Muri make wigeze umenya umukino wigeze kuba amarushanwa y'ubushize amarushanwa y'ubushize ntabwo nari imari buraha ntabwo wari uhari ceceka aho ngaho ntabwo mba nayandi ndibuka ukuntu wari imbwa namaze shiyama nigende nayo kwigurira ipantaro ufite none ndakubwira ngaho igendere uzi abakozi mfite mukanya hari n'abari kukanyinjira aka kazi shawa musenzi undi mwamwe nta n'imbaraga mwigire urabona ibi bintu mwasabivamo ajyajyajyajya ntamponerara ariko kakampaje narihanganye we urabona agasore na karano karansuzugura akaza kumenya ibikorwa byacu bya kera tutari twaza muri ibi ngibi ubundi ajya asobanukirwa njye naricaga kabisa ayo ndeba imbwa n'ibi nk'ibyo ku kazi kandi tugakuramo amafaranga ndavuga ikanyumva ndaririmba ikanyumva Ugiye mu bibazo maziranyu mu burwayi irayisa ibitamba ku mutima